plusieurs ethnies, quand une seule ethnie monopolise le pouvoir pendant plusieurs décennies et impose sa suprématie. Tôt ou tard, ce sera la guerre civile. Le pouvoir absolu corrompt absolument. Le président nikibituma rero nyine nubwo bidatunguranye kubera situation ihari, ariko nk'ikintu ngiye mbona muri politiki buri kiba gifite isomo kubona nk'umuntu nka Paul Kagame wari umuntu umwe mu bantu 27 27 bateye Kabamba nayo na rimwe bakaza kugira uruhare rukomeye cyane kugira ngo President Museveni ashyire ubutegetsi nayo na gatandatu umuntu wafata nk'umwana we mu buryo bwa politiki no mu buryo bwa gisirikare kubona kuba atagize atarahabonetse ari ibintu byanyeretse bikomeye cyane. Twibukiranye neza ko Perezida Kagame nuko muri bariya abasore 27 nyine bari bafite intwaro bateye Kabamba yari afite ame namba 01 01 61 donc ni umuntu ukomeye cyane muri mateka ya Uganda n'amasore kandi agize amateka akomeye cyane mu ntambara yo mu Rwanda ya RPA 1994 cyanyeretse ko politiki mu by'ukuri ari politiki si ikintu uvuga ku buryo bishyikaho byanga ku buryo umuntu atitabira imihango y'umuntu wamureze y'umuntu bakoze basenya kabisa n'agahiye ni ikintu gikomeye cyane. Kuri wowe biguha iyihe shusho iyihe image mu buyobozi bw'abanyafurika mu buyobozi demokarasi nyafurika? Icya mbere cyo iki ni igitutsi kuri demokarasi mu rwego rusanzwe ku isi kubera ko uku ni ukurengera aho umuntu asa nkaho nta n'isoni agira ubwe yivugiye ko ikibazo cya Afurika ifite ari abategetsi bajya ku butegetsi bakagundira ntibashaka kuvaho, aravuga ati nge nzaza ncyaho mvaho ngira nteye ibintu nk'ibyo. Rero iki ni igitutsi kuri demokarasi ku ruhande rumwe, ariko nanone
hari abantu bajya arikira mu gifaransa banza mwita Roman necessaire cyangwa mu cyongereza bavuga necessary evil, hari ukuntu ikintu kiba ari ugasanga kirakenewe ku ruhande rumwe cyangwa ntaho wagihungira, sinzi uko nabivuga, usanga ntaho wagihungira nubwo ari bibi uruhande rumwe nongera mbivuge, ariko hari ahantu ugera ukavuga uti n'abanyagitugu bose burya bakoze nka Museveni, hari ibintu byinshi bishobora guhinduka mu mitegekere ya Afurika, kuko hari karite agira ariko usanga abandi benshi badafite, nk'uko yabivuze avuga ati nko mu ijambo rye mwumvije ko yavuze ngo hari ivugu bihora bishaka abanzi n'iki n'iki bitajya bimbwira gute, urebye imfungwa za politiki ziri muri kiriya gihugu zibarirwa ku ntoki, nubwo n'abari hanze badafite umutekano usesuye ijana ku ijana, badafite ubwisanzure muri politiki ijana ku ijana, ariko nta muntu ntago babizira ku buryo bapfa cyangwa bagira gute. Yego ko uko imyaka igenda ishira abaturage bagenda bamenya ukuri, bagenda bamenya bubaka ndamizwari barabimenya, ariko ikibazo cyanjye kiratomoye, baba bujije babapfutse umunwa ngo ntazagira uhingutse ibyo twaganiriye, ibyo twemeranyije cyangwa aho twari tugereje. Uratekereza yuko koko bagiye kumvira bagapfuka umunwa bakabiheza mu mutima wabo, nta n'umwe uzabivuga? Oya bazabivuga kuko cyane cyane ko n'inama yabereye yabaye hagati yabo, ibibazo byabo bitigeze bikemurwa, bazashyira rero babivuze ibizarenga n'ejo cyangwa ejo bundi. Bari kubigeceka ari uko wenda bavuga bati twebwe dore amafaranga twasabaga turazibonye, nta mpamvu yo kujya mu bijya amakuru, uru ntacyavuye mu nama hagati y'abayobozi ba komini ya Rugenge n'ibyo basabaga, bazakira rero babivuge ni hahandi. Akabazo ka kabiri rero Amiel Nkuriza gashamikiye aho ngaho, hanyuma wowe uko wabonye nyine ibyo bintu byo guhamagara abantu bakabacamo ibice bibiri, ubwo ni politike yo gucamo abantu ibice kugira ngo babone uko babayobora, utekereza yuko iyo politike yo muri iki gihe mu Rwanda rwacu ruyobowe na FPR Inkotanyi igifite agaciro, cyangwa urabona iri mu marembera? Kuba igifite agaciro FPR ibona igifite agaciro, ibona ko abantu kubacecekesha no kubaca mu bice ari byo bizatuma nyine bayoboka, nuko bigenda no ubutegetsi bw'uyu munsi rwumva ko politike yabwo ari uko icamwe abantu ibice, kandi yanabigezeho nta n'uwabica ku ruhande.
ariko finaruba ntabwo bizakomeza bitya ntabwo abaturage nyuma y'imyaka 2025 bamaze gucana mu maso z'umunya politiki kudakuvuga gutyo ntabwo bizakomeza gutyo ngana simba ari hari ibihimbi kongeye kubasuhuza mwese bazitega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku ya Gabigeri cyane cyane ku Rwanda cyita kiganiro uko mbyumva byubute uko mbyumva byubute rero uko wa gatandatu tariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu 2021 ndi kumwe na Amiyeri Nkuriza. Amiyeri Nkuriza, ikaze muri iki kiganiro uko mbyumva byubute. Barakoze n'abandi bari Gasana Dizasi nawe mu rugo rwawe amahoro amahoro ikazi kazi asante sana none muri iki kiganiro rero twagombaga kuba turi kumwe na Pamphile Nkurunziza. Pamphile Nkurunziza ntabwo arimo kuboneka, wenda aradusangaho watugeze, nashobora kwinjira mu kiganiro turafatanya na tutaboneka ngo turakora ibyo tugomba gukora. Turasuhuza rero n'abakunzi b'iki kiganiro nyine uko mbyumvute, inshuti zacu, abadukunda batwandikira n'abatadukunda ariko wenda bafite impamvu zabo zo kudakurikira ikiganiro cyacu babyishimiye cyangwa se bagikurikira kubera yuko hari ibyo bavanamo ya mibare ya politike, bati reka tureba aho rirasiye, wenda hari ahantu haba hari ibintu batuvuzeho tujye tubikurikira tunabimenye. Tuba tubizi yuko bose ntago badukomera mu mashyi kandi ntago dushacya kwa dukomera mu mashyi, ariko tuba tubizirikana byose. Ikaze rero mwese abakunzi b'iki kiganiro uko mbyumvute, Amiyeri Nkuriza, Gasana Dasi, Pamphile Mukanyi ushobora kuza muri iki kiganiro n'abakunzi bacu. Reka noneho mpere kuri Gasana Dasi. Gasana Dasi, inkuru zaranze iki cyumweru zakunyuze mu maso, witegereje ukumva twasesengura ni nk'iziye? Oya, urakoze cyane bwana Semana. Ntabwo iyo umurambi w'imbaje inkuru zanciye mu maso, ntabwo mba ngamije ko nsesengura ikintu ngiye cyo shobora kuntusha kikantungura cyangwa se numva gifite importance, kandi wowe uvuze ngo abantu bagize bakidisikite, ni wowe utegura ikiganiro tumwe ibyo tuganiraho. Ibyo bibanze byitwa gutyo, ariko wenda ngiye nk'amakuru nabonye, wenda afite ntuza, afite significance, sinzi ko nabwo mu Kinyarwanda. Cya mbere ni ibintu byabaye muza ejo bundi muza perezida Uganda Museveni, Yoweri Museveni arahira ku nshuro ya 8 ubaze nizo yayoboye atatowe, ariko ku nshuro ya 6 nyine biciye matora rusange. Hanyuma abayobozi bose bakuru b'ibihugu byose bituranye na Uganda bose bakaza kwitabira umuhango usibye perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Nibiramambo niki bituma rero nyine nubu bidatunguranye kubera situasiyo ihari, ariko ni nk'ikintu ngiye mbona muri politiki buri kiba gifite isomo. Kubona nk'umuntu nka Paul Kagame wari umuntu umwe mu bantu 27 bateye Kabamba 81 bakaza kugira uruhare rukomeye cyane kugira ngo perezida Museveni ashyire ubutegetsi 86 umuntu wafata nk'umwana we mu buryo bwa politiki no mu buryo bwa gisirikare, kuba atagize atarahabonetse ari ibintu byanyeretse bikomeye cyane. Twibukiranye neza ko perezida Kagame donc muri bari abasore 27 nyine bari bafite intwaro bateye Kabamba, yari afite amenamba 01 01 61. Donc ni umuntu ukomeye cyane muri mateka ya Uganda n'amasore, kandi agize amateka akomeye cyane mu ntambara y'umuntu mu Rwanda ya RPA 1994.
cyanyeretse ko politike mu by'ukuri ari politike si ikintu uvuga ku buryo bishyikaho byanga ku buryo umuntu atitabira imihango y'umuntu wamureze y'umuntu bakoze basenye kabisa n'agahiye ni ikintu gikomeye cyane. Kiri kimwe cyarangwe nubwo atari inkuru ko mutera ntabwo ari inkuru mu makuru ariko ni nk'ikintu numva nasangiza wowe na Nkuriza cyangwa se n'abatwumva cyane cyane abantu bakundaga kiriya kiganiro najyaga nkora cya ndasigasana na ntuzo n'abanyapolitike imboni afe muri kino kimbwiro nahamagaye abanyapolitike babiri umwe aba muri RNC undi aba muri FDU ariko bose bambwiraga ko mu gihe ikiganiro kizabera kuri ino shene yanyobwe na Semana batumva bari rende kuba bakizamo barambwira bati ubwo icyo wakora wazakora shene yawe tukajya tuza vraiment turagukunda ibintu nk'ibyo ngibyo turi umuhanga ibintu nk'ibyo batari ko mvugira ko nyine ko nta mwanya nabona ko mbona muri gushyira nanjye ibintu nkora atari ibintu nkora rimwe na rimwe habaye ngombwa ndio ko nashaka gusize muri kino kibazo cya Uganda cy'amatora yabaye muri cyiciro rya Museveni ariko kagama kabura n'icyo bivuze mu rwego rwa politiki n'icyo abanyapolitiki barembozi babibonamo ariko narumiwe bambwiye ko ngo Semana bafite igihamya yuko ngo akorera leta y'i Kigali akorera cyangwa bajya ngo bimbwira ngo simbyemere ariko n'ubwo abanyapolitiki babiri babimbwiye kandi pe birashobira ndavuga ubwo niba ari kuvuga ivugwa simbizi ngo nubwo nazimenye ko mutaza ariko urumva njyewe kubera ko guhanga amasibwa abantu guhabona imva ntanu ni fakti ndavuga zana ari kumbwira gusa ntabwo ndi kumbwira ngo nitanagana ariko nubwo kumbwira donc kwibaza impamvu ko njyewe umuntu antungiye agatoki nibaza impamvu umuntu ibintu abona gutya donc ariko ukuntu ubona umuntu yavuga ati ariko se kuki abantu ibintu babibona gutya ubwo nabyo ibintu umuntu yazibazaho ariko rero nzakomeza nshaka niba bitari ngombwa kugira ngo mvuge mu kiganiro ubundi barebe ariko numvaga njyewe sinyakunda kugira ngo umuntu ambwire ikintu nk'icyo kibazo gikomeye ngo ngiye kukererana ngigumane urakoze cyane bwana Semana ndumva naho nabasoreje urakoze Gasana Dasi ubwo nakari murore utubwiye nyine urumva yuko ahubwo ubungubu sinzi impamvu batakubwiye yuko nagombaga kuba naratashye hashize uyu ni umwaka wa kabiri nagombaga kuba ngo naratashye nkurikiranye na Marara Noble Marara niko byari bimeze kandi byaravuzwe kandi aho byaturutse koko muri RNC babiri ku isonga reka ibyo ni ibisanzwe reka noneho twumve Amiel Nkuriza uretse wowe ibyo bintu Gasandas adomyeho agatoki cyane cyane iyo nkuru nyamukuru yirahira rya Yoweri Kaguta Museveni wewe nk'ibindi byakurashe bya ubona bifite agaciro gakomeye muri politike y'u Rwanda na geopolitike ya karere k'ibiyaga bigari cyangwa se mpuzamahanga ni nk'ibihe Amiyari Nkuriza urakoze Semana nagira ngo iriya nkuru ya Museveni yirahuye ya Museveni nayitekereje mu cyandashe cyane cyane ariko ubu Gasana bivuze nifuzaga kubitsindagira gato kugira ngo natukore isesengura gatoya nuko kuri jyewe Kagame rwose yagombaga kujya mu irahira rya Museveni akarijyamo akaperezida afite abasirikare bamurinda Museveni ntavusha abasirikare bo kwica yari kugenda akabijyamo ahubwo nyuma agasaba Museveni ko banahura ikaba n'okazio inopotunite yo kugira ngo abavugane wanyemerera tukaza kubigarukaho ukabitsindagira nyuma tubigarukaho kuko ubwo numvise ko ari inkuru twese duhureho nanjye nari nyifite kuri gahunda hanyuma none ukatubwira nk'izindi ahubwo wumva zakunyuze
mu mutwe wumvise mu matwi yawe nazo tukareba niba zaba zigize zimwe turi buze gusesengura bakoze izindi nivure ebyiri natekerezaga ko hari twavugaho urabona uyo mu kiganiro no wumvise hari Kagame yagombaga kujya i Paris Rodisset na Rodisuit hari aho nabikuye nabisomye ko ntabwo wenda bera officiel nuko atakigiyeyo azakurikirira ngo iyo conference ngo online icyo kikaba ari gishyashya bo wenda simbizi niba ari ngombwa kuza kubivuga ikindi cya kabiri navugaga nuko cyari cyanacyo muri kimwe cy'umweru nuko muri Kangondo Kangondo ni ikibazo gikomeye Semana nifuzaga ko rwose wajya uvuga n'imibereho myiza y'abaturage kuko ibi bya politiki rega bimaze gutera isesema abantu benshi cyane cyane ko nta n'aho biganisha imibereho myiza y'abaturage n'iy'abantu bakeneye kumenya uko babaye uko biri kuko barara Kangondo uyu munsi wa 28 bari baratanze ikirego muri tribunali Nyamirambo ubu akarere ka Nyarugenge kabihereranye uyu munsi kababaza icyo basaba bagenda bakutekerezo by'ibyo bashaka indishyi z'akababaro bashaka kubishyurwa ibibazo byabo basengewe ariko ngiyo nama ya wikuru abanyamakuru batemerewe kujyamo ntabwo nta cyahindutse baravuga ngo ntibajye nibumukire mu busanza ni ukuvuga ngo iyo nama n'ubundi yaba ya wikuru of the report y'abanyamakuru ntacyo yahindushye kuri njyewe ni ikintu gishyashya twagombye ahari gutekereza urakoze urakoze Amiyeri Nkuriza Kangondo nayo iri nanjye mu byo natekerezagaho nayo nakurikiye uyu munsi ni ibintu nyine tugarukaho wenda twihuta hanyuma noneho ndabona inkuru zose mwavuze nanjye zari zindi ku mutima ariko hari indi nkuru imwe nshaka yuko nayo tuvugaho kandi ikomeye mu mateka ya politiki y'u Rwanda cyane cyane muri opposition ndashaka kuvuga rero inkuru ijyanye n'ikiraro ikiraro n'abanyapolitike ubwo ni inkuru ya Charlotte twigeze kubigarukaho tugira icyo tubivugaho ariko ibi bintu biracya byabaye nk'agateranzamba muri politike Charlotte bagiye bamugarukaho nanone muri iki gihe hanyuma none ubwo turareba mu kiraro uko byifashe Charlotte nkuri ingoma Jean Baptiste hanyuma Chantal Mutega ndetse na Kayumba Rugema ibyo bintu bose kandi bahuriye mu kiraro uretse Chantal Mutega hari turareba noneho icyo bihatse kuko diskuru ya Charlotte bagiye bayigarukaho turabyibazaho kuki ari we bagarukaho ntibagaruke kuzabandi ni mukanya rero ndumva izo nkuru ni nkuru nyine tugiye gusesengura irahira rya Kaguta Yoweri Museveni ku nshuro ya 8 hanyuma inshuro ya 6 arahira mu byabaye nitangiye ingirwa amatora nyafurika nyine cyane cyane ya Uganda n'ahandi biraba hanyuma noneho tukareba ibyerekeranye na Kangondo ihezwa ry'abanyamakuru hanyuma noneho nabamwe mu barebwa n'igikorwa cyo kusenyerwa cyo kwimurwa ku ngufu bagahezwa hakakirwa bamwe hanyuma noneho bihatse iki bisobanuye iki muri demokarasi bisobanuye iki mu byerekeranye n'ubwisanzure mu bitekerezo hanyuma noneho tukareba ku ngingo ya gatatu tukareba nyine mu kiraro ko ahari ha ubanza hari sinzi ko nabivuga ubanza zataye injishi byo byifashe bite bizasiga iki abanyarwanda hirya no hino babibona gute twebwe uko twatangiye tubibona ubu noneho turabibona gute tukaza gusoreza kuri icyo kintu nyine cya Paul Kagame iyo nkuru utubwiye y'i Paris wenda turadufite utunota ese koko azajyayo ntazajyayo ibyo bintu wasomye bifite ishingiro
hanyuma se hari nibindi noneho bishamikiyeho abari barateguye imyigaragambyo babari bo bamubuje kujya turabisesengura mukanya reka noneho duhere rero ku nkuru nkuru tuzinjiremo dutangire ikiganiro cyacu ndagira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro mbanze nanashimire Pamphile nkuru nziza nawe adusanze tugiye gutangira ikiganiro tumaje gufata imirongo mikuru nawe ngo hikaze Pamphile inkuru nziza ikiganiro uko byumvute ikaze turakwakiriye murakoze bwana Semana ndabasuhuje mwese kandi ndabihanga biseguraho ko natinze nagize akabazo ka tekinoloji gatoya ariko ubu bimeze neza ubwo nk'abansuhuje abo turi kumwe mu kiganiro ndetse n'abazatwumva mu kiganiro bose nizere ko ikiganiro kiri bugende neza nkurikije ingingo amaze kumva turi buganireho murakoze cyane reka rero dutangire igihe cyacu tugikoresha uko tugifite reka mpere kuri iyo irahira rya Yoweri Kaguta Museveni perezida wa Uganda reka mbanze mbibaze Amieri Nkuriza riri arahira waribonye gute ese nirahira cyangwa nukurangiza umuhango wo kurahira utubazo tubiri waribonye gute ese nukurangiza umuhango gusa cyangwa nukurahira koko urakoze semana n'ibyombi kuko n'umuhango ariko harimo no kurahira kuko Perezida Museveni agiye gukora manda ya gatandatu wari wayise ya munani ni ya gatandatu ndumva ari ya gatandatu ni ya gatandatu atowe hakozwe ikinamico ngo ni amatora ariko akaba hari izindi ebyiri yarahiyemo akimara kufata kubufata n'uruhembe rw'umuheto urakoze kugosora nabyo ntabwo nari mbije wari uvuze ngo ni ikinamico byo kurahira cyangwa ni umuhango kuri jyewe n'ibyombi kuko ni umuhango wo kurahira kaimu warabaye kuko kurahira kongera gutegeka Uganda imyaka itanu ni seremoni ziba ziri ofisiyeri agategura agahamagara n'aba shefu deta bo mu karere n'abandi yifuza uko bakajya muri uwo muhango wo kurahira imyaka itanu ntabwo ari ubusa kuyobora igihugu kuko ngo ni umuhango wo kurahira ibindi ni ikinamico nk'uko wabivugaga nk'uko bisanzwe ko biriya bintu byo kwitisanga nabyo iriya ni indahiro y'amateka ni we muperezida atuka ari mu baperezida ba mbere wo muri mu karere kacu ubaye wa mu ba mbere rwose bafashe imanda nyinshi biriya bigaragara sinzi ukuntu umuntu yabifata yabi ni nko kwifatira abagande ya opozisiyo sinzi niba yari yaramunaniwe niba ari n'ibintu nigeze kuvuga ko ibintu bya politiki hari igihe bisa n'ibiteye ishozi hari igihe ari ibintu biba birambira ntabwo mbizi sinzi ibyari byo wenda abandi bari bugira icyo babivuga urakoze uravuze uti byose birimo yarangije umuhango mu kinyarwanda kurangiza umuhango hari ibintu biba biteganyijwe noneho ukagenda nyine ukabikora cyangwa bikagukorerwaho ubuzima bugakomeza ariko bitanagukoreweho nta gishobora kubyica ni twavuga ni nka sinema ni nka sinema ibikozwe ni theatre ibikozwe urabona ndashaka icyo kibazo kukibaza wenda na Pamphile mbere yuko njya kuri Gasana Didas Yoweri Kaguta Museveni yarahira atarahira n'ubundi agomba kuyobora kiriya gihugu n'ubundi bagiye bamuvana mu nzira ariko akanga gahindura itegeko nshinga constitution kandi ubutegetsi bwose yabufashe ku ruhembe rw'umuheto none iyo niyo bavuga ngo kurahira nabyo ntago tubyemeye tuvuge wenda abashinzwe itegeko nshinga bakavuga bati amatora yaribwe yagize gute uratekereza yuko yari guhagararira aho ngaho
Pamphile niwe mbaza nta ntagomeje kuyobora igihugu kuko atarahi yari kurekura muri makeya yari kurekura yari muri makeya iyo baza kuvuga bati ntago watowe waribwe yari urabona yari kurekura usibye ko mbanza bidashoboka ko bigeraho ngaho kugeza ubwo babyemeza gutyo kubera ko ifova ama itegeko nshinga yarishyizeho bavuga ko ashaka kuzagoma ku butegetsi imbere ashyiramo ingingo imukumira amaze kurenza imyaka 75 nimba nibuka nimba ariko yavugaga ejo bundi manda zebyiri zirangiye zari ziri kuri iryo tegeko nshinga nibwo haje ikintu cya campaign cyo kumusaba nawe cyangwa cyo kwasaba ko nawe iyo myaka itagakwiye kuba igihato kimubuza kwiyamamaza iyo hijya mu nteko biratorwa birahindurwa none se bikorwa niki cyari kigamijwe ko twese tuzi ko ari amategeko ajya ngo n'ubundi babikora nuko bashakaga ko akomeza kuyobora cyangwa we yabonaga ko ari ngombwa akagomba gukomeza kuyobora rero ibindi byose bya za manevure zindi zaba nyuma nkeka ko ni uguta umwanya cyangwa ntago bishoboka muri make yabikoze abishaka rero itegeko nshinga ryaramudodewe kugira ngo arikwiremo nyine nk'ikote rye cyangwa icyo arikoresha uko ashatse rero kuri jye nkeka ko nta kintu cyari na kimwe iyo si iyo uko gukekeranya ufite ngiyo bigenda gutya ntago nkeka ko byari bugeraho kuko n'ubundi hari inenge zabonetse mu matora kandi zirengagijwe n'ibindi byinshi n'ukuntu abantu bagiye biyamamaza n'induru byateje ndibuka ko twabikoze ikiganiro hano ubwo muri make nkeka ko rwose Museveni nta kintu cyari bumubuze kongera gufata manda icyo ari cyo cyose icyo ari cyo cyose none kuri wowe Pamphile cyane cyane uri n'urubyiruko yego n'abandi natwe turacyarubyiruko ariko turagenda tubyina tuvamo kuri wowe biguha iyihe shusho iyihe image mu buyobozi bw'abanyafurika mu buyobozi demokarasi nyafurika icyambere cyo iki ni igitutsi kuri demokarasi mu rwego rusanzwe ku isi kubera ko uku ni ukurengera aho umuntu asa nkaho nta n'isoni agira ubwe yivugiye ko ikibazo cya Afurika ifite ari abategetsi bajya ku butegetsi bakagundira ntibashaka kuvaho aravuga ati nge nzaza ncyaho mvaho ngira nte ibintu nk'ibyo rero iki ni igitutsi kuri demokarasi ku ruhande rumwe ariko nanone hari abantu bajya hari ikintu mu gifaransa banza mwita romane necessaire cyangwa mu cyongereza bavuga necessary evil hari ukuntu ikintu kiba ari kiba ariko ugasanga kirakenewe ku ruhande rumwe cyangwa ntaho wagihungira sinzi ko nabivuga usanga ntaho wagihungira nubwo ari bibi uruhande rumwe nongere mbivuge ariko hari ahantu ugera ukavuga uti n'abanyagitugu bose burya bakoze nka Museveni hari ibintu byinshi bishobora guhinduka mu mitegekere ya Afurika kuko hari karite agira ariko usanga abandi benshi badafite nk'uko yabivuze avuga ati nko mu ijambo rye mwumvije ko yavuze ngo hari ivugu bihora bishaka abanzi n'iki n'iki bitajya bimbwira gute urebye imfungwa za politiki ziri muri kiriya gihugu zibarirwa ku ntoki nubwo n'abari hanze badafite umutekano usesuye ijana ku ijana badafite ubwisanzure muri politiki ijana ku ijana ariko nta muntu ntago babizira ku buryo bapfa cyangwa bagira gute mbega nubwo ashobora guhohoterwa bikaba ari ibyo kugawa ariko ntabwo dushobora kumva nka biriya byo mu Rwanda cyangwa areba kiza besi y'ukuntu yarwanya nayo muri NRA ariko akaba abyubahirwa nubwo ari muri opozisiyo kandi yararwanya Museveni muri make ukuntu mbona Museveni ni umuntu uri
umuntu uvangavanze njyewe ndebye mu ndorerwamo za demokarasi ndavuga nti oya urarengeje ariko nareba none mu ndorerwamo y'abanyagitugu nkavuga nti aruta abanyagitugu benshi bo muri Afurika uko biri ntago ari wa muntu none mubi cyane nkuko twagiye tubona abiwacu abi Burundi abi abo muri ani nk'igitugu cyo muri Tanzania nacyo ni igitugu ushobora guhumiriza ukavuga uti ati nta kibazo uko biri hariya nahaba navuga nakora n'ibi muri nuko mubona Museveni ni umuntu uvanze bishobora guterwa na ko tumurebamo ariko ntago reka nkoresha ijambo rya Karasira ntago ari shitani muri make no ubwa tutari umudiktateri nuko njye mbifata ariko mu isura ya demokarasi kiriya ni igitutsi kandi Afurika nyine ikomeza kugaragara nabi ko ari abantu turi abantu bakundira ubutegetsi badashaka kurekura ku buryo nkeka ko kiriya ni icyasha ntago agushobora kuvuga ko hari ikintu cyo kwishima uramutse ufite indi option nziza niyo wahita reka numve Gasana Dasi igitugu kana simana wa mbere yuko uhisha mbuga sana wa yego amiyeri nkuriza urakoze cyane no kuvuga ngo numvise kwa file na muteza amatwi nasanze numvise asa n'uwerekana ko Museveni ibintu akora ari lomare nesesere lomare nesesere ayisobanuye neza ni bo njyewe dufata nk'uko umuntu nk'uko umuntu ajya muri tuwarete bitari ngombwa ariko iyo mbaruka ariko rukongera ugasohoka bo kuri jyewe Museveni nibyo nta mfungwa za politiki afite n'izo mu Rwanda ibyo nibyo umuntu yabimushimira itangazamakuru ririgenga rwose nabaye y'imyaka itatu nagiye njya mu makonferanse yabo n'umunyamakuru niyamufashe mu cyamurebye kiza besige bambwira ko afite amariba ya peteroli kandi amurwajya ku myaka 20 irenga abo bose ntabwo yigeze abambura ibyabo numva n'umugore wa BCG ari mu nteko ishinga amategeko ibyabo iwacu bo ni umuntu vraiment yaramuvuze neza Vanville icyo ni cyo ni côté positif ariko kuri njyewe ndashaka kwerekana ko gusaba kwe no kwerekana ko Museveni ibyo bintu yagombye kuba ibyo byiza yagombye kuba yarabiteguye mu myaka 30 ishize wenda mu ishyaka rye wenda opozisiyo ntayubaka kuko nawubaka opozisiyo yundi ntawubaka opozisiyo yawe bwite ntushobora kuyubaka ariko ishyaka rye ririya riri ku butegetsi hagombye kuba harimo abantu benshi yatoranije akavuga ati murashobora kumusimbura nyuma y'imyaka 30 nyuma y'imyaka 20 noneho ngamutoza nanjye ibyo nubatse mu gihugu by'imyaka mbaze kuri kimwe na mbere we kambara kurema ku buryo yaba MR necessaire wakoze anabivuze neza anabivuze neza papira ati ni n'igitutsi kuri demokarasi Museveni rwose ashobora no gushyiraho umuhungu we uriya shefu w'ingabo zimurinda wenda yanamugwa mu ntege akavuga ati dati byose yose igiye kubikomeza yaravuze yavuze muri Tanzania reba Magufuri yarapfuye asigurwa na visi perezida kamemo habaye ikintu cya kontinite politiki ni ukuvuga sisitemu yariho n'ubundi yarakomeje umuntu ntabwo ari kambara umuntu yakongera ngo agapfa ariko politiki nziza igakomeza nicyo nagira ngo nongere urakoze rero amiyeri nkuriza urakoze ubwo watungaga gatoki uvuga uti byari kuba byiza nibura iyo mari necessary ya Museveni bibaye nibura nko muri Tanzania agatanga imihoho akareba undi agirira icyizere mu ishyaka rye akamushinga gukomeza programu uyishyaka rye programu wenda yatangiye ati byagira indorerwamo nziza kurusha yuko ari we ukomeza reka noneho numve Gasani Dasi igitugu cya Museveni ngo ni kibi gikenewe kitagize icyo gitwara dictature ya Museveni ni lomari necessaire ni kibi gikenewe ugereranyije n'ahandi mu karere k'ibiyaga bigari ugereranyije no muri Afurika ariko ngo kitagize icyo gitwara wowe ubyumva ute Gasani Dasi
semana mranyumva yego turakumva gasana dasi well urakoze cyane ibi kikina kuba mara necessaire se navuga ngo buri hagati y'ibibiri ugahitamo ikibi cyoroshye iyo buri nyine hagati y'ibibiri ugahitamo ikibi cyoroshye umuntu rero yavuga ati se nta kize cyarushaho nta kize ikize cy'akabaye gihari iyo Museveni aza kubyemera ariko ntiyabyemeye donc afite ibyiza arusha bagenzi be nibyo twavuga n'ushize ngo tuvuga kuri Magufuli aho uri wibuka neza ko nagize ntabwo numvikanye na ntuza na mugenzi wacu na namusuhuze first of all Pamphile na namusuhuze wevuga ko ikiba ari kibi ngo niyo umuntu yakora ibyiza mbese bite byose yakora ibyiza gute ariko ngo afunga abanyamakuru cyangwa demokarasi ngo uwo nguwo ni umutetereje na kujeje ntabwo nta kindi ndeba umuntu akavuga ati rero ariko umuntu ashaka gushyira ku murongo agashyira ku munzani akavuga ati oke uyu nguyu afite amakosa yangana ko nta ntungane ibaho ariko njye ntabwo Pamphile yabyumvaga ni byiza kuba kuri Museveni abibona gutyo nanjye niko mbibona ni uvuga ngo kugira ngo ngire Kagame nagira Museveni ahubwo kugira ngo ngire Museveni nagira ahubwo kugira ngo ngire Urbani uri muri Turukiya nagira Museveni aho kugira ngo ngire Idi Amin nagira Museveni aho kugira ngo ngire Museveni nagira Prime Minister wacu ahangaha cyangwa se nagira leta imeze nk'iyo mufite mu Swisi cyangwa se nk'iyo mufite dufite mu France so ibi birutanwa rero byiza birutanwa urebye ntuza urebye kunuza ukuntu byagiye bigenda ntuza isitwari ya politiki ya Uganda Museveni yaza kutubera umwana mwiza akaza kumenya igihe akaza ku rega ngo n'umubyinnyi mwiza hari igihe ava kunuza gusizwa n'umunyarwanda bajya bivuga n'umuntu uzi kubyina hari igihe agiraho akava kuntuza akava kuri floor akagira kubyina iza kumenya igihe nyine yavire ku butegetsi ariko ntabwo byamukundiye nyine ubutegetsi power corrupts ubutegetsi burakoraputinga bwari muryoheye intebe yari muryoheye amera nk'abandi ariko icyiza cye ni uko nubwo intebe ya muryoheye rwose niba ari byiza avuga ati reka nubwo ashyiramo igitugu ariko ntabwo igitugu kimeze nk'icyo tuzi twimenyereye cya Habyarimana cyangwa se Kagame cyangwa se cya Idi Amin ndumva aho ngaho nimenya na ntuza n'abambajije bwana Semu nakoze cyane none Gasani Dasi rero tukiri aho ngaho nyine ndagira ngo nkubaze wakurikiranye diskuru ya Museveni reka mbanze impere kuri diskuru hari ikintu gishasha ugereranyije n'indi myaka yose yagiye agira indahiro hari ikindi gishasha wumvise muri diskuru ye azanye kirenze ibyo yagiye avuga mbere muri diskuru gusa akucyere muri diskuru ibintu bishyashya yavuze bibiri nabonye ko ari nka bibiri cya mbere ni hari mesaje iri uvera donc uri itari uvera ariko rero babyita covert communication yabwiraga nyine leta y'u Rwanda Kagame ibihugu bishaka abanzi icyo ni kimwe cya kabiri ukuntu yasaranye amahanga donc asarana ntuza ibihugu nyine occidental abongereza na bagenzi babo b'abanyamerika n'icyo byose yari abasaranye yewe na serious note kandi ashyirwa no kubeshya kucyarengera kuri biriya bintu bya Kadafi yavugaga ngo bashaka kumufasha we na Jacob Zuma biriya ni ikinyoma gihambaye ariko ntabwo byantunguye kuko Museveni ntabwo muzi izi nama ubona ariko nibura amateka yenda yazi Museveni afite ubutegetsi ndi mwaka waga wa ntayo mwaka wa mbere primaire na 1956 Museveni afite ubutegetsi
so urumva nakuriye muri Uganda yowe yenda muzikuru byirwe yiruzi byose byagiye biduka so ntabwo byo nayo kuba rero yabeshye ariko rero ibintu bibiri yavuze bitandukanye nibyo yavuga mbere ni message iri covert yavuze ku Rwanda na president w'u Rwanda na ntuza na message yavuze yataka leta y'u Rwanda Angleterre na ntuza na ntuza na etazini afasi ibibazo bateje muri Libya urakoze cyane none se Gasana Das ubona n'ukwihenura burya si ukwihenura ubona yarabivuze abivanye ku mutima cyangwa nuko asumbirijwe nawe bamutunga gatoki bati umaze kurenza urugero buriya si ukwihenura si nko ku navuga nko kuvuga ngo n'ubusanzwe ubu nziko mwamvanyeho amaboko nsigaye ngenyine si ukwihenura oya ntago banyamwe ku komitere urapana aronga umuntu yaba nyafe nge niko mibona mbivuze gukina naba nibeshye kandi mbigushyikiramo twa twibeshye koko Museveni buriya ni ntuza ni enka donko ni pfundo ya geopolitika ya muri kariya karere ni pfundo ya sekirite muri kariya karere icyo cyo kabisa nta muntu wagihakana urebye Museveni uruhare yagize muri South Sudan uruhare yafite muri Somalia uruhare afite muri ntuza muri uruhare yagize i Burundi Museveni afite kariya karere ntuza uruhare runini cyane ntabwo ari kwemura rero nabo ntabwo kandi bamwihemuye ntabwo bamuvuye atoro kumuvaho ushaka kubona biriya basakuza n'ibiki byose cyagira bwa ngo bagiye babona hari ntuza hari amarezosiyo agiye atangwa nka etazini cyane in european hari ibihano bagiye bafatira abategetsi bakuru ba Uganda bashaka kuba baronkanye ubuteka ku uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyane cyane bw'aba opoza politiki muri ano matora yarangiye ariko biriya ni kwa kundi ushyira mu mufuka w'iburyo ukavanamo mu bimoso ntabwo beshe kuri iyo nivu ahubwo biriya ngega ko yabikoze kuri njyewe ndabona ko biriya yavugaga Museveni n'umunyamibare mwinshi cyane kandi n'umuhanga cyane ahubwo buriya arashaka kwiprojeta nk'umuntu ukuribuka ko navuze ubushize turi mu kiganiro ko Museveni ubu ngubu ibintu ashyize imbere ari ibintu bya panafricanisme kuba ko afurika yaba fedelo nuko afurika yunze ubumwe haba afurika yunze ubumwe noneho arashaka kubera ko urabona ibintu byabaye muri Libya byatoshe abanyafurika benshi urazi kuvanaho Muammar Gaddafi byabibera ntuza na Angleterre ntuza etazini iri inyuma ikorera inyuma urabizi ukuntu byagenze byashenye Libya kuva Gaddafi yavaho Libya ntiratekana aravuga ati reka nkapitalize kuri zino santima z'ibibazo biri muri Libya kugira ngo mbe nka running point donc nigaragaze nk'umuntu waba championinga ibintu bya Afurika yunze ubumwe noneho bavuga ati reka ahangaha afite pitch reka matere nshake base nshake support mu bihugu by'abanyafurika kugira ngo bamambure nka an African statesman urumva ni imibare ikoraga ya politiki ni imibare byose ivuga yose haba ari imibare ntabwo rombora ko kwenura ahubwo arashaka base politiki mu bindi bihugu bya Afurika kandi byinshi byabyumva gutyo cyane tureba ibintu birimo kubera muri Libya, Niger, Nigeria, Chad, Central Africa mbese ni birebire urumva ugasanga iryo soko arimo kwishakira nyine mu bihugu bya Afurika kugira ngo yigaragaze nk'inararibonye mu guharanira ubusugire bwa Afurika lo panafricanisme ugasanga koko azemeza abanyafurika ibihugu byinshi byo muri Afurika bikamubonamo nk'umuntu koko intwari ya Afurika cyangwa araruhira ubusa
cyane rwose bizashobora kubera kurabona byanze bikoze ndabona iri ingeri y'imanda ya nyuma ko n'imyaka afite ntago sinzi ko yamwemerera kongera kwiyamamaza muri 2026 ndabona bitazakunda kubera iki bitazakunda imyaka rega imyaka none se biyolojikima ntago nzi ko bya mugabe se ntiyarinze bamuhagarika asigaje iminsi ingahe kugira ngo ave ku isi y'abazima Icyo kibazo nyine ariko nsago nke ko umusego nzagira aho ngaho ko urabona niba umwana anakurikiye rero ryo ubona ko yarageze kwerekana ko gifite imbaraga yiruka agira gutera ibintu byose yiruka amasikariye kugira ngo agaragaze ko agifite akabaga ariko rero imyaka itanu iriko imyaka itanu ikintu kinini my friend ndakeka ko atazongera kwiyamamaza ahubwo nk'ukuntu panfire bukarebuga cyane rero panfire niba ari inkoreza bivuze sinzi buriya ndakeka ko kandi ukekanye nyine ndabona azi ko azakora urabona ega muri ubuyi wacu abantu banemerewe no kugira hari indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina na pouvoir ishobora kwandura mbenya mpuzabitsina ndabona ariko bizagenda ubusigaye umuhungu we azagazanidasi rwose ibyo bintu uvuga ubwo ngubwo ubona bishoboka ngo intwaro gutegeka ngo nabyo bishobora kuba byandurira koko mu mibonano mpuzabitsina none se nubwa mbere bibaye gabubihinze biti ngigira bita muri Guinea Equatorial kuba oya nawe urakabya cyane reka tuve mu rwenya tuvuge ibintu uko biri ni indwara ahubwo twavuga yuko ari indwara tutazi naho ikomoka ahubwo niba ari karande mu bakurambere nkeka yuko njyewe uko njya mbisesengura gasanidasi n'abandi ndabivuga nkeka yuko abantu bazanye demokarasi yo mu bihugu by'i Burayi na Amerika na he hose hanyuma muri Afurika nyine bakabikomera mu mashyi kugira ngo bashimishe abazungu ariko bataretse bwa butegetsi bwabo bwa kera bwa cyami gukomeza kurinda uva mu mwuka ubutegetsi ukabusigira umwana wawe umwuzukuru wawe nge naho ngaho mbisanga gasanidasi wowe ubibona serivisi nyine none se yagiye ubutegetsi ntibuba bubaye transmit kubera abana nafe nyine ubutegetsi wowe transmit wowe buherekanyijwe ni gasida rwose ntabwo wabyaye neredite ntabwo ari ibyo by'ibona mpuzabitsina gasanidasi ubwo ngubwo twavuga ko reredite nyine ni uguhererekanya nyine umwana igisekuru kigahererekanya n'ikindi cyose bikagenda gutyo ibintu bya cyami ariko icyo uri mubaza navugaga ni njyewe bazamuyoboka ndabona bazamuyoboka kubera ko ino myaka itanu asigaranye ni ahantu wabona uburyo bazamuyoboka iyo ubona nka chairman of African Union yari ahari ejo bundi yarakisekendi Kagame ntako atagize kugira ngo amubuze kujyayo aya makuru n'ibintu dufite ibintu tuzi Kagame yakoze rodi kugira ngo bamwe mu bantu bari batumiwe kujyayo uribuka neza ko uhuru Kenyatta kugira ngo ajye uribuka neza ko buriya Kenya yagize ikibazo gikomeye cyane Museveni amaze guha iriya soko rya SGR ni standard gauge ntuza iriya oil pipeline biriya byo gucuruza amavuta azava Uganda kwesha muri Tanzania kugira ngo ace muri Kenya urabyibuka ko byari bari batangiye na Kenya Museveni akaza kubyanga noneho bigaca muri Tanzania urabibuka neza ko ejo bundi uriya madamu president wa Tanzania yari mu Uganda kugira ngo asinyire amasezerano
muri abiyeri ni bintu bifite impact economic me cyane kuri Kenya kuri yo Kenya rakaye cyane ariko kubona president Kenya azamwirira rye bikoje ko afite ko Museveni afite kuna amanevra akora manevre kubantu kuba kuri bagenzi be akaba konveka kandi kuko ni buriya nibyo yize usibye buriya muri Dar es Salaam yize science politique kuri university Dar es Salaam so ibintu bya politique ni ibintu Museveni azi neza konveka as after the topic after calise muri charismatique donc ndabona ko abantu bazamuyoboka so iki yakore cyose muri myaka itanu isigaye ndacyakota atazibukwa au niveau africain atazibukwa nk'ikigwari ubwo zibukwa nk'inkwari urakoze cyane. Nuko byumva nyine njyewe ntago duhuje imyumvire wenda ndaza kubabwira aho mpagaze reka mbanze uburenganzira rwose gasane dasi n'uburenganzira bwacu ni demokarasi nyine y'ibitekerezo reka mbanze ndaza kubabwira aho mpagaze mbaze Amiel Inkuriza mukanya washaka kutugira mwidonidoni uvuga uti kuba Paul Kagame atarakandagiye hari ahantu ati hari icyo bivuze ati rwose mu muco n'iki byose washakaga kubidompa hagatoki usanga kuba Kagame yarafashe icyemezo cyo kutajya hari ahantu usanga bifite izihe ngaruka ku butegetsi bwa Kagame bifite izihe ngaruka ku butegetsi bwa Kaguta Museveni mu mibanire yabo banzo usubiza aho ngaha hanyuma noneho tugende idoni wa mugani w'umurundi urakoze ingaruka zo nta nizo mbona cyane ahubwo ni politiki ya ndigaboni uretse ko wenda ingaruka umuntu anazivuga kuko n'uyu mipaka iracyafunze ntekereza ko yajyayo yari kuvuga ati ekuteri ibibazo byacu twari tumaranye igihe nyuma y'inama nyuma yo kurahira akavuga ati reka tubiganireho ikaba ari okaziyo ikaba ari oportunite yo kugira ngo bumvikane bagacoca ibibazo byabo hagati bombi bakavuga bati kose namaze kubona ingaruka z'ibihugu byacu byombi ubuhahirane imipaka irakinze iyi rwose kuba naje muri muhango ni ikintu gikomeye kuba taragiyeyo sinzi niba waba wanyemera ko mbivuga kuba taragiyeyo tugiye ni politiki yayo ya gishumba yo kuvuga gasane yaravuze ibintu by'abantu bize siyasi politike no kwiga bifite akamaro kuko kandi iyo wagiye kwiga ugira nivo y'imyumvire y'imitekerereze kuko uri umushumba niyo waba uri shefu d'eta yagombaga kujyaho rwose apuretu nawe zivuga ko adafite ko bombi yaba Museveni yaba Kagame nawe ufite abasirikare bo kurinda undi ntacyo yari kuba yari kujya akarangiza umuhango niyo wenda iyo ntambwe atayitereho gusaba ko wenda bahura ngo bongere bakiro cy'ibibazo ariko yagiyeyo nuko niyo ya diplomasi twavugaga nyine ya diplomasi kutagisaza kutajya ipfa burundu kuko umwanzi w'uyu munsi ejo n'ubundi bushobora kumwijima icyo ni cyo yashakaga kuvuga nta kindi nicyo washaka kuvuga nta kindi reka nigirize nkana kuri Pamphile reka nkwigizeho nkana nawe uremeranye na Gasana Didasi niba nta kindi wongera kuri Amiel Inkuriza yuko Kaguta Yoweri Museveni atangiye gukora kampanye nyine ashakisha kugira ngo azagaragare neza azitabarukire abonwa nk'intwari ya Afurika uremeranye na Gasana Didasi yuko mu bihugu bya Afurika koko ubu ngubu iyo kampanye izabacengera cyangwa se yatangiye kubacengera bakazamubonamo nk'intwari ya Afurika biragoye ariko reka mbanze mvuge ku cyo Didasi yavuzeho kuri Magufuri kuri njye atandukanye na Museveni Magufuri ameza imyaka itanu yari amazeho n'uyingi yari atangiye yindi ngahe mbanze yari amazeho umwe nawo mbanza utaruzura neza kuri manda ya kabiri Magufuri deja yari amaze kwirukana Chadema muri mu nteko ishinga amategeko
haba depite yari gifitemo byaba birangiye yari avugaga gafunga yararasha abantu yarabamaze kuri njye byari grave kwa wenda abantu bareba ibintu byo kubaka imihanda. Pardon? Ubwo uracyakomeye kuri cya gitekerezo cyawe Gasana Didas yavugaga ati nshimishijwe yuko wisubiyeho. Uracyagikomeye yuko Magufuli ni umunyagitugu nkuko wabitsindagiye icya gihe ariko noneho Kaguta akaba ari emari necessaire. No, nabivuze nabyo navuze ni Museveni ni umunyagitugu ndetse ni igitutsi kuri demokarasi. Wabivuze ariko wongera uravuga ati ibibi byose uhitamo ikibi giciritse. Naho kuri Magufuli we nta n'ikibi giciritse wagumishijeho. No, Magufuli arafite ibintu byinshi byiza ntabwo byo ngibyo byo nta muntu utabibona ariko nyine iyo ikintu kijemo ibintu bibi biba bibi byose. Niyo mpamvu na Museveni navuze ko ari mubi wenda nuko nageze nka kwa comparison wigiye gukompara ntabwo umuntu aba mubi wese ijana ku ijana ariko wageze aho mukingira ikibabo uravuga ngo est mari necessaire no kuvuga ngo ikibi mu bibi byose ushobora kwihanganira rwose ntakubeshye unze ndaso yakoze comparison kwa rwose unze ni na Magufuli na Museveni njye nafata Museveni. Ah, birumvikanye gakomeza noneho. Ariko ni rwose ntago ari mwiza wo kuba nahitamo over y'abandi bantu. Nuba ungize amahirwe nyine nanjye nagira PM nk'uko mfite hano nk'uko. Yabivuze. Okay, kucyo warumbajije rero, ako Museveni abantu bamukurikiye kuva kera, bazi ko ikintu cya Pan-Africanism kimurimo kandi yagiye abiharanira, angira ngo nk'igitabo kimaze iminsi gisohotse nacyo babigarutseho kino cy'uwo munyamwongereza Michael Aron hari ahantu yabivuze avuga ko Museveni nicyo ako usibye ko nari nsanzwe mbiziho reka nibuke source neza ariko ikiriho ni uko Museveni kubera ibintu byo kurwana muri za Mozambique ukuntu yaje muri mu Bugande kwiyorganiza n'iki na support yagiye abona noneho n'ikintu ishyaka rye ryari rishingiyeho cyo kutagira abantu na bamwe wenda yari siyasa zidasavuze ko amuze gushaka kuba wenda yarabeshyaga abantu kujya agera ku butegetsi ariko ishyaka rye ibi bintu byo kwigisha bya ideoloji cyari ikintu cyo gukuramo abagande ibintu by'ubwoko ubugumana ariko we kubukoresha wumva ko hari ikindi kintu kumariye ku buryo urenganya mugenzi wawe kuko ashaka kubaka icyo kintu cy'ubumwe rusi ikintu atangiye ubu wenda ashobora kuba agiye kukigira kontinentale wenda akirenze imipaka y'igihugu cye ariko imitekerereze ye burya kuva kera ukurikije ibyo abantu bamwandikaho yarasanzwe afite icyo gitekerezo cyo kuba panafricaniste cyangwa kuba afurika yawe ariko rero ikibazo rero umbajije kivuga ngo aba bazamwibonamo biragoye kuko ni naho hantu ikibazo kiri burya uje no mu Rwanda n'ahandi hose ku isi cyane cyane muri Afurika usanga abaturage hasi cyangwa abantu uko babayeho bo babana neza burya nta kibazo bagirana ibihugu umurundi n'umunyarwanda bahuriye ahantu basangira ikiyeri bagasabana bamwe bakabana abandi bakabyarana abana mu batisimu nta kintu cya leta kibijemo n'umukongomani nuko ariko wagera hejuru usanga nkuru nziza ntashaka kuvugana na Kagame ntashaka kuza mu rwego politike kubera inyungu z'abapolitisiye no gukunda kwigumizaho sibyo no gukunda kwikururira biragoye kugira ngo abandi ba perezida bazamufashe umva icyo kintu ariko abaturage bo hasi bo bashobora kubyumva cyangwa bashobora no kuba banabikora imipaka kuri bo nta kintu ivuze kuko rwose iyo ugiye cyane cyane hafi y'imipaka niho ubona ko imipaka ni nyine ni ibintu
nibintu biciye aho ngaho birahari ariko icyo gasana didasi yavugaga nange icyo nashaga nabazaga cyane ni abanyafurika muri rusange ntago ndeba gahugu gato ku Rwanda cyangwa a Kongo ingana n'isi yose no muri za Ghana Gine gasana didasi yakomozaga akavuga ati baza buriya yatangiye gahunda nyine yo kwiyamamaza kugira ngo azagaragare nk'intwari ya Afurika turenge noneho n'uduce dutuyemo njyewe rwose numva bidashoboka kubera ko abaperezida ubwabo nibo bazamubera intambamye kuko bazavuga ati tutagiye kure na Kongo bizanye imiti uvuga ati uratwongeraho abagande nabaje kutwiba n'urugero ndi kuvuga umupolitisi uzazamura icyo kintu hari abaturage bazamwumva bashiduke bagende gutyo muri rusange abaturage b'ubwabo nta kibazo ubundi bakagize bona abantu icyo kintu cya panafricanisme kugira igihugu etat federal imwe ya Afurika niki nta kintu bibatwaye rwose numva abana bikunda nta nicyo ibyo twabyumvise ariko se abo baturage basanzwe bari abo hasi bihingira abarimo aborora urabona baziyumva muri Museveni nk'intwari yabo ya Afurika impamvu bigoye nyine nibyo ndi kukubwira intwari burya za Afurika uzibwirwa n'abayobozi bacu yego sibyo intwari za Afurika zizanwa na politiki ntago umuturage wo muri byo azamenya Museveni atari uko gitifu yamuvuze gitifu waho ngaho ubu na interineti yarateye abantu barasoma bagira gute barakurikira noneho ntago ari bazagombera gitifu bazajya bareba bavuge bati hari n'abantu yafunze hari n'abantu bageze gute batangiye kugenda bajijuka hirya no hino ikibazo kindi kibirimo nubwo wenda uvuga ngo interineti yageze hose buriya interineti ntagira ahantu hose icyo ni kimwe ndabyemera ariko tugereranyije n'ibyo bya bagitifu bavuga gusa ubu ngubu hari ibyarenze bagitifu badashobora no kujya bapfukirana abantu ngo bababeshye ngo uriya muntu rero ni mwiza hari ibindi bibavuguruza ariko ururimi bivuzemo rukeneye umuntu urusemurira umuturage utuye imasisi na tumasize ndabararwumva da kuko bararabo begereye ubuga umuturage utuye muri equatoriale utumva icyo akeneye umuntu wo kubimusemurira no kubimwumvisha ibyo rero ni kampanye yagakwiye kuzanwa na Kisekedi cyangwa Theodoro Biang Nguema muri equatoriale akamanuka akabibwira ba meya bakagenda babivuga bakagira ibyo bintu byo kugana ku buryo umuntu bamwumva kubera ko nk'ubu iyo umuntu avuze ikintu nk'icyo gusa gutyo mu kirere nta kindi kintu ashizemo ingufu cyo kugaragaza ko ibyo bintu koko bimve abasigaye bo ku ruhande batamufashije ntago bigerwaho njyewe rero ahantu mbonera imbogamizi no ndikukubwira abapolitisi ubwabo kubera inyungu bakura mu butegetsi ntago ushobora kumbwira ntaze tutagiye kurera nk'ibintu byabaye muri Chad ntago ushobora kumbwira ukuntu perezida avuyeho aho kugira ngo bemere bakurikire constitution bavuge ngo perezida w'inteko ishinga amategeko cyangwa wa sena si n'ugukuntu byavugaga ni ugiye kuba perezida ahubwo umuhungu we yahise ahubuka hejuru n'iki n'abasirikare bimera nk'aho bibaye kandi si ho honyine n'ahandi hose turabibona nubwo ntushobora kandi na Museveni nubwo abivuga gutyo icyo gitekerezo sinzi ko kizanywe na Kagame yabyemera sibyo Kagame avuze ati ndashaka ko ibihugu byose bihura tukagira intuza Museveni ashaka kujya ku ruhande avuga ati oya uramenye turabazi kuri njye nkeka ko ku rwego politike n'imitekerereze y'aba baperezida bacu dufite nyine nawe utayobewe nk'ibyo mwahoze muvuga bameze nyine nka Museveni abandi bameze nka Kagame abandi bameze nka Ndayishimiye sibyo ko nashimye we haracyari kare kumujija ariko nyine babandi tubona nyine babandi tumenyere ba bose ntago nkeka ko abo bantu bari tayari koko kunga igihugu hamwe nimba bashobora kumasana ku mpaka ngira ngo z'intambara zabaye hagati haba muri Congo haba muri Chadi haba hagati y'ibihugu byombi za Sudani n'iki ibyo bihugu kugira ngo bizahure no tukajya tukabona abaturage bo hagati yabo barabanye ariko
kuri politike kirazira kuri njye mbone imbogamizi ziri kuri politike kuko politike niyo yagakwiye kutwereka Museveni nyine nk'intwari bakaza bakabiganiriza abaturage bakavuga ati uriya musaza afite igitekerezo cyiza bla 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 ariko ntabwo umupolitisi azaza urakoze Pamphile urakoze Pamphile rero aho ngaho ndemeranya nawe niho nabwiye gasana dasi nti nuburenganzira bw'ibitekezo nuko byumva uko byumva ntago ariko gasana dasa byumva ntago ariko Pamphile byumva ariko aho ngaho Pamphile we turabyumva kimwe nange rwose gasana dasi nkuko nari nawe kubgaho mpagaze ntago azapfa na rimwe yabavuye kuri iyi si ya rurema cyangwa yabakiriho ntago Afrika ntago izamufata nk'intware impamvu ntanga nizihe zingenzi kuri ngewe yisha abantu muri Uganda abantu benshi cyane afata ubutegetsi ntago yigeze afata mumbabarire ntago yigeze afata akanya ngo nibura ibyo bintu abisabira imbabazi abantu baturezi bagire gute nubwo abaturage babagande n'abaturanyi babo mu bihugu bikikije bacecetse ariko ibyo bintu barabizi iyo ni ingingo ya mbere mperaho yuko adashobora kuba intwari yaba kiriho cyangwa yaba yaravuye kuri isi ya rurema ntago yaba intwari ya Afrika hanyuma numubeshi rutwi umubeshi wabyivugiye mu kanya gatoya ntavuye ntavuze kuri ubwo bubeshi yavuze kuri Kadafi n'ibindi hari n'ikindi hashize imyaka gasana dasi imyaka igera kuri 5 abeshya amahanga abeshya abanyafrika bose ndetse n'abagande ku buryo bw'umwihariko ngo agiye gushyira muri Uganda ngo hazabeho ngo aide sociale ngo amuturage wese na wawundi runyarutwa bari witure hariya ngo azajya abona amafaranga buri kwezi amutunze igihe abadafite akazi ngo ibyo bintu azabishyira mu bikorwa yari yatanze igihe iyo myaka yarashize urumva ni bwa bubeshye ibyo bintu abanyafurika bigeze kubyumva icyo gitekerezo bavuga ati ni igihugu cy'ambere kizaba kibaye muri Afrika gitanga aide sociale ibyo bintu byabasigaye mu mutwe hirya no hino hanyuma noneho ikindi cya gatatu gasana dasi navugaho ni intambara z'urudaca yiroshyemo Mozambique nkuko Pamphile yabivuze hanyuma noneho mu Rwanda ibyabaye mu Rwanda niwe nyirabayazana arahari ibyabaye muri Congo urabizi ari kwisonga ndetse n'iby'i Burundi nabyo nubwo wenda bitagaragariye amaso cyane ariko turabizi yuko nabyo byivuruguse izo ngingo zose mpereyeho abanyagihugu bo muri kariya gace barabibona baracecetse ariko barabizi bazapfa rero bamufashe nk'intwari bazajya ahubwo bamuvumira kugahera abandi hirya no hino mu bindi bihugu byo hirya hari ibyo bazi hari n'ibyo batazi ejo bundi nari ndimo kuganira ejo nejo naganiraga n'umuntu wo muri Cote d'Ivoire ndimo kumubwira nti Museveni yarahiye mwebwe namwe muri Cote d'Ivoire umuntu wanyu yarongeye afata ubutegetsi ngo Museveni wa mubeshi wa mwicanye ngo azasange perezida w'iwacu bose ni bamwe urumva ni umuturage ntago ari mu bategetsi nta ni mu bantu bagize urumva ibyo bintu barabifite barabizi kuri njyewe rero hanyuma noneho ubuhaje n'icyo kintu cya cy'ikoranabuhanga abantu aho internet igenda igera bazajya bababwira ngo hari intwari y'ingikurya babivumbure cyane cyane abana biga bagira gute ntago rero bizatambuka rwose ngo yitwe intwari ya Afrika kuri njyewe nibiba gasana dasi tuzahure twongere tubiganireho nzagupfukamira njye mu ntebe ya penitensiya reka gasana dasi reka noneho nuko mbyumva utariko mbyumvute reka noneho nkwibarize gasana dasi hubwo biriya bintu wowe byo kuba abaperezida bose baragiyeyo ariko Kagame ntageyo muri geopolitike nibyo ngibyo by'ubutwari nabyo birimo nyine ubibona gute niye sura muri mu muryango w'ubumwe bwa Afrika niye sura mu muryango w'ibihugu bya Afrika y'Iburasirazuba nubuhe butumwa buriya ubona byatanze
uhereye ndetse no kuri ya masezerano yo kutagira kudashotora na Kagame na Kagutabari barasinye bitanze iyihe sura kuri we Gasani Dasi Well, urakoze cyane ku bitekerezo byawe maze gutanga bwa na Semana. Hanyuma ku kibazo mbajije rero cya cyo bya ESC isaruma minute ni bifite ibibazo twagoze tubigarukaho kuba Kagame ataragiye yo nyine birerekana n'inzu iva n'inzu nyine no kuva abantu bashaka gusakara inzu ariko ikaba ikirimo ibituri ikaba ikirimo imyobo aho amazi aturuka agira mu nzu yakaba byiza nko kunkuriza bivuze yaza kubera agiyeyo ukaba umunyapolitike nyine akamenya icyo politike erega erega politike ni politike ni donc ni perception it's about perception n'icyo ni uko ubonwa n'uko abantu bakora ni perception ikintu cyangwa cyane muri politike wewe nawe yaza kumenya rero icyo bivuze icyo perception kuba hari icyo bivuze yakabaye yaragiye ko ntihagire uvuga ngo kuba ataragiye bivuze ko u Rwanda n'ubugande nyine ibintu byako kuba bakireba na ingwe bivuga gufata intera irenze njya mu Rwanda n'ibara rye ariko yari ngira ngo mu nama y'umuryango FPR Inkotanyi Assemblée Générale ngira ngo yeguye aho yavuze ko shatigira dufite ikintu dufite tubanye neza n'abaturanyi Burundi Congo Tanzania ndetse n'ikibazo cyo cy'abaturanyi bacu mu majyaruguru Serima Yvonne de Uganda ati ntabwo nzi ikivano yacyo ati narahabaye narahakota ariko ntabwo mumbaje nange sinahe ibyari byo urumva rero nyine biriya bita guti bitabapfu nyine bivuga ati ibintu byaramurenze aho kugira ngo rero wamugane akore capitalization well ushobora kuvuga uti Kagame azi Museveni kandi na Museveni azi Kagame n'abantu babanye Kagame ashobora kuvuga ati ndagira ntacyo biri butange kuko n'ubundi mbere yuko Inkotanyi zitera abyira Imana Rose ko ari mu Rwanda ko ari muri Uganda ari wambise ipetiriya jenerali majoro Frederic Gisarwigema akaba aravuga ati niyo nahagiye kugira ngo ntange iyo mesaje we navuga ati ntacyo bitazi uriya mugabo ndamuzi ubwo Museveni amaze gufata ubutegetsi ndaye na karindwi yagiye muri Uganda no yagiye muri Congo Museveni nuza umutima utumyeho nize kubabwira ahangaha amutumaho baganisha amusaba kugira ngo donc iriya ntumbero ya revolusiyo Museveni ataje muri Uganda amusaba ko atazahereye na rimwe atuma ko byakore akarere kose Museveni aremera ati kabisa yuko nange ntafite uburemba ati ngiye na Rwanda na Uganda ati ngiye ibyo nta bizabaho uribuka ko Museveni yaje '99 i Butare yakakirwa na ntuza na Habyarimana muri univesiti speech yavugiye neza ati nta na rimwe hari abantu bazatira u Rwanda baturutse muri Uganda ntibyatinzeho uribuka n'ibyo ntuza yavugiye muri ntuza mu nama ya ntuza ya African Union icyo gihe ntabwo yari yitwa African Union icyo gihe yari Oyowa avuga ko nyine ko ibintu bidashaka kubaho n'icyo byose hanyuma igihe kingana iki abasore bagatera kandi yari abizi n'ibyo byose so Kagame aramuzi rero avuga ati wenda ni kugira ntacyo bimaze ariko nubwo ntacyo bimaze byose nkuko navuga abantu babizi nk'ibituvuga ni bakeye ngo Kagame yakabaye amenya ko politiki ishingiye kuri perception yakabaye yarakapitalije yatumiwe akagiyeyo ku buryo yabona n'akayona kugira ngo baganire gatoya barabikeva kubona ubundi byagiye bipfa bikongera kabyuka bigapfa umubano kongera gapfa kongera kazuka
aho rero kumva no gutegatirwa na Uganda gamene kwatragiye bitaye bitaye n'ikindi kimana byane no kongera ibinyoro mu bibembe hari no kuri East African Community still nyina n'inzimo kuva au niveau africain. Donc kagame gagaye nk'umuntu ka ikindi kiraho ngaho. Donc yesigaye ari wenyine. Donc abantu bose bitabiriye reba nawe ufite ibirori ugiye gukora ubukwe nubwo tuzikana dasi gasana wenda bari mapfuye ariko ubukabuzi ko inshuti zawe semana pafir n'abandi nk'abo babiri batatu bose abatumiye nubwo ukina dupfa sineza kugira ngo ze abandi bakaza icyo gihe ngiye mbona ngaragara nk'umuntu donc uri the hall donc wasigaye inyuma n'amateka donc aho muri muganira wowe na nuza mu birori byawe semana ubona kwa mfire n'abaguruza n'abandi bashiki bawe muri muganira wenda ku bintu bifite byagirira akamaro muri imiryango yacu cyangwa se cyacu njye nabuze aho kugira ngo nze n'ibyo bibazo afite bigire na sema bigire na nkurizo bigire na nuza na pamfire ngo tumufashe ikintu cyose gikemure babyita ku bitewe n'ibyo abanyarwanda bajya bavuga ngo ni ukugira gute kwa kundi umuntu mama yabaga yakoshereje cyangwa se yakubwiye nabi ukanga kurya kwikubita kwivumbura cyangwa kwikubita urakoze cyane bwana Pafiri ibyo ni byo rwose kwivumbura rero muri politiki iyo yivumbuye buri usanga ibyo byagusize utarebye neza n'izi byo bagavuga na semana ndavuga ko nakubwira amasi cyane utizimbye mu magambo ariko kari akabazo wari wazamuye gatoya wavuga uti mfite n'amakuru avuga yuko Paul Kagame yakoresheje ubushobozi bwose kugira ngo agerageze navuga kumvisha perezida wa Congo yuko atajya hariya ariko abirengaho ibyo bintu niba koko byarabaye ndetse koko niyo bitabyaranabaye byo ahubwo noneho twanareba ese ntibifite izindi ngaruka yuko noneho Kagame nyine watangiye yumvikanisha uribuka yuko perezida wa Kongo yaje kumusura akimara kurahira uribuka ibyabaye byose ubu rya soko yari afite muri Kongo ntago ashobora kubona yuko agiye kuribura ahubwo rikegukanwa na Museveni bahanganye cyane rwose cyane urabona ibintu Kagame akora muri Congo kuribuka niyo ntamba ya ntoza ya 96 yayigiyemo wenyine uribuka avuye i Washington yaje yasaze babwira abasore kwambuka n'ibyo byose ntoza Uganda itanabizi n'ibyo byose hanyuma 98 n'undi waje kumvikana aho bajyanayo bombi noneho muri iyi minsi rero Kagame yari amaze iminsi akorera za operasiyo nyine zafashe bariya basore ba RNC bariya majoro muri atsi wenyine bari mu mazi bakati mwaka 2025 n'ibyo byose n'abindi bintu bya FDL abantu bagiye bica n'ibyo byose n'abari ba FRN zira operasiyo spesiyali ke magiye kora ntabwo Museveni yari abirimo ariko wabonye ko Museveni ubu ngubu yivukanye na Tshisekedi yuko hagiye kujya ingabo za Uganda ko Tshisekedi yemereye ingabo z'Uganda kujya muri Congo kujya kurwanya ntuza bariya abantu ba ADF oni muzani donc il y a groupe islamiste tezi yose muri Uganda yose urumva wese kumugaragara ko ndabyemerewe contrairement nibyo Kagame akora full special agenda yishe nta muntu bizi ari ibintu nyine bapanze muri rwihishwa so ari ibintu biri rero washobora kugira kurwanira muri Congo kandi urabona nyine kandi ntibiganisha wenda simbagura imana ibafe nivuga imana ngo nta politike nta mana muri politike
ariko ndashaka ko ari biganisha gusa naje ko bizwe ryago baze biturinda ariko ni biganisha kuko niba dufite hari space first space ari muri Kongo z'abanyarwanda za RDF na ntuze na yigendeka bigiye kujyayo izo nyiri imbere nko byagenze muri za yize 99 98 bonye ku rwano cyo kuki koko ubu ngubu afite icyo abantu bashaka ari mu by'ukuri kirazwi abantu barabizi kandi buri ikintu n'ikintu kuri ikintu Museveni ni umuntu uri pragmatic uri magnanimous mbuze niwe wenda uturushye icyo ngeze cyane Rwanda aha ngaha pamphlet ntabwo uzi ukuntu navuga ijambo magnanimous cyangwa se pragmatic mu kinyarwanda ariko ni umuntu ureba uri ibintu kure ureba udahubuka utivumbura uri ibintu kure uri ubundi kugira kuba Museveni amaze imyaka 30 n'abereka n'ubwanyu kuba isomo ry'Umuseveni uwo ari we nta wundi perezida yabona ubwiyi wakice ku butegetsi kugeza ikinege mujye mubonye rero ko aricyo bivuze rero uravuga ngo iri isoko basha kurirwa isomo rya politiki nyine Kagame n'amasomo bazarirwa muri ko kuri ko masomo ndara ngo n'amasomo agiye kujyayo bishobora kutarangira neza ukongera gasekurana birashoboka cyane ariko nyine umuntu yakuvuze ko bitaje ko bitazahongana semana urakoze cyane Ha urakoze rero gasani dasi urakoze nawe amiyeri nkuriza pamphlet reka ingingo ya Museveni reka tube tuyirekeye ahangaha wenda tuzongera tubisesengure tubicukumbure tubiserengure turebe icyo bihatse hanyuma tuzagaruke no kuri cya gitekerezo hari abantu bigeze bavuga ngo Kaguta Kagame ngo barashaka kubaka empire hima muri kariya karere none se ko bagiye gusekuranira muri Kongo bizagenda gute reka tube tubicumbikiye aha dufata indi ngingo igihe kizagaruke tubigarukeho amiyeri nkuriza abashaka kugira ikivuga hari ariko mu gihe gito kugira ngo dufate indi ngingo muretse gato niho mpaye umuntu umwe bwana bwara semana yego warumvuze mbabarire mbere gutwara umwanya w'abandi bantu mwarimu warumvuze mu kanya ku kintu cyo kuvuga ngo Kagame agushaka guhuza ku influencing ikisekere kitagiye uriya buriya Kagame ikintu kimubeshejeho ni lobbying ara lobbying kandi agatanga amafaranga menshi kugira ngo agerageze kwigarurira abategetsi nabo cyangwa se abantu bakomeye nabo bafite ijambo ryumvikana urumva ntago byatangaza no kuba yagize ku influencing muzanarebe n'abantu bayoboye n'abantu bategetse ku isi bagiye baba ashobora gushyira munoza munoza mu ikote rye ba Pirigetone batone muri ya muzare abayobozi b'abanyamahanga bari mu Rwanda bayoboye ibiriya bigo bya RSSB bayoboye ibiriya bigo bya Rwanda bayoboye ibintu bakomeye cyane yazambika ariko byose so muse kama agenda akoresha agenda afata abantu bari influence kugira ngo abigarurire abagure kugira ngo bashobore kuri ntuze kuri niveau international bashobora kumvuganira nibyo yize gukora kuri ntuze kuri kisekedi arabyanga iyi ngiye gukora kuri ntuze kuri ku mudamu mushasha wa Tanzania ye kujyayo uzi aha Ndaho uzagitohozi na makuru mfite muzabitohozi mwe ko by'amakuru uzibaze impamvu yatumye ntuza uyu ntuza shaje militaire atashe militaire muri Tanzania boherezayo umushesheje ubundi na makuru yuko hariho nuza gahunda kugira ngo bifuresinge ubutwizi bwa Tanzania kugira ngo hagati y'umubano wabo na Uganda muze bitubuze muzabimenya kuri ko birimo si muze bitubuze bumenye bituma Tanzania ivuga ati aho uyu muntu muvana hanga cyakiri bituma ntuza kazura na bari ari kazura uriya chief staff donc ami commander chief staff wa RDF kimwe n'abana nuriya na munyuza
bajya muri Tanzania kugira ngo bapereze ibyo bintu basanga ko nibyo bahita bahamagaza adashimeterori iyo bahita bamusimbuza muzabirebe Kagame ni gukora rero kandi kuba ari gukora sinduva atareshye kuri mwebwe nuko nashaka kongera anekdote ubwo nasema nakoze cyane urakoze Gasani Dasi Amiyari Nkuriza tuve kuri ingingo dufate indi ngingo ya kabiri nibyo semana twafatiye ingingo ariko nuko warumbaje ngo hari icyo ashaka kongeraho kuri ya dosiye ya Museveni na Kagame nuko mu by'ukuri njye natangajwe nuko Gasana yavuze ko Kagame yashatse kuza Tshisekedi kujya muri prestation de serve ya Museveni ayoruke bitamure kuba rero niba koko byarabaye akaba yarahubije kujyayo no finalement bakajyayo nuko wenda Kagame agiye kongera gukreya za konfu za rivalité politique wenda na na Tshisekedi aroruke byagaragara ko deloration imibandire myiza hagati ya Tshisekedi na Kagame ubu yari imeze neza wenda Kagame ko tumuzi tukaba dukeka ko wenda ashobora gukreya ikintu cya konfuri cya rivalité politique muri Kongo akongera akadeployinga y'ingabo akongera agatezayo kawo wenda yindi mirwano Gasana yari amaze kuvuga ko Museveni yamaze gusinyirana na Tshisekedi kweza none ingabo kurwanya iriya mitwe y'iterabwoba irwanya ubutegetsi bwe twizere ko bitagiye kuba nka Kisangani muri za 1998 reka tuzabireba niba bitazaba Kisangani ya kabiri reka tubitege amaso tuzongera tubisesengo reka noneho ubwo dufate ingingo sema pamfile ingingo yabaye ndende ndaguha umunota umwe yego urenga hari akantu uvuze unkora ahantu ndavuga reka kuko hari ibintu ntajya nemera nyine mujya muvuga nongize Imana urabivuze kavuge ariko utanyura ku ruhande hanyuma noneho dufata indi ngingo ndagira ngo urebye iki kibazo kirimo n'uburyo ahera akantu mvuze nakahe hanyuma noneho uvugiye ndagira ngo bikwereke ko nyamara ibintu bya mpire hima abantu baba bavuga ari ibintu by'icyuka biraha byo kurangaza abantu rwose mugabyaramwe mujye mureba ibimenyetso wamugare kambe nka Didas ibintu pragmatike cyangwa ibintu realistikali bihari ibintu bigaragara aba bantu ukuntu batajya imbizi sinzi ko bashaka gukora poroje nako ngako bashaka kongeraho gusa reka noneho dufata indi ngingo icyo gitekerezo ntabwo ninjye wigeze ukizamura icyo gitekerezo Gasana Ndasa arabizi nawe wajya udukurikira na Amiyari Nkuriza n'abandi bakunzi b'iki kiganiro icyo gitekerezo cyazamuwe na Kazigaba Andre niwe warimo kukivuga avuga ati ni agakino bikinira ati nta nubwo ari agakino ko kugira ngo bagabane imitungo yahare gusa ahubwo bagiye kubaka ampire ihima ntago rero ari cyangwa icyo gitekerezo umbabarire navugaga nti tushobora kuzabigaruka tukazareba babandi bavuga icyo gitekerezo ese bafite ishingiro cyangwa nta shingiro bafite reka noneho dufate ingingo rero yerekeranye n'imibereho myiza y'abaturage ariko na politiki irimo ibyo nibyo Amiyari Nkuriza avuga ati tujye twibanda no ku mibereho myiza y'abaturage ati twe guhora tuvuga politike ntago ariko imibereho y'abaturage wayivuga utavuze na politike kuko politike ntimukayumve nabi ni uburyo bwo kugira ngo woruganize societe urebe ibibazo uko byakemurwa mu mahoro mu bwumvikane mu kwegerana mu kujya impaka muri ibyo rero iyo mibereho y'abaturage nyine ivanze na politike ni kiriya kibazo cya Kangondo hazwi nka Banyahe twabivuze mu ntangiro Amiyari Nkuriza yabikomojeho yuko abaturage babaciyemo ibice bibiri hanyuma noneho bajya kuganira n'umujyi wa Kigali noneho babikora mu muhezo ku buryo itangazamakuru ritari ryemerewe kujyayo hanyuma noneho
nabari barimo baba pfukumunwa baba terubwo bakuri ngiye no kubatera ubwoba ngo nibasohokamo ntibagire n'ikintu namba bagira batangaza reka noneho mbibaze amiyeri nkuza amiyeri nkuriza ibyo bintu uko byabayeho kuri wowe noneho uratekereza yuko bizahera kuri ya koko abaturage ntibagire icyo batangaza nicyo kibazo cy'ambere nkubajije oya urakoze ntabwo nkeka ko bira bintu bizaragira kuriya kuko abaturage bamaze kurakara bamaze kugaragaza icyo bashaka nkeka ko uko imyaka igenda ishira abaturage bagenda bamenya ukuri bagenda bamenya bubaka indamizwa barabimenya ariko ikibazo cyanjye kiratomoye baba bujije baba pfutse umunwa ngo ntihazagire uhingutse ibyo twaganiriye ibyo twemeranyije cyangwa aho twari tugereje uratekereza yuko koko bagiye kumvira bagapfuka umunwa bakabiheza mu mutima wabo nta numwe uzabivuga oya bazabivuga kuko cyane cyane ko inama yabereye yabaye hagati yabo ibibazo byabo bitigeze bikemurwa bazashyira rero babivuze ibizarega neza cyangwa ejo bundi bari kubyiceka ari uko wenda bavuga bati twebwe dore amafaranga twasabaga turazibonye nta mpamvu yo kujya mu bijya amakuru uru ntacyavuyemo ntacyavuye mu nama hagati y'abayobozi ba komini ya Rugenge n'ibyo basabaga bazashyira rero babivuge niyo akabazo ka kabiri rero amiyeri nkuriza gashamike aho ngaho hanyuma wowe uko wabonye nyine ibyo bintu byo guhamagara abantu bakabacamo ibice bibiri ubwo ni politike yo gucamo abantu ibice kugira ngo babone uko babayobora utekereza yuko iyo politike yo muri iki gihe mu Rwanda rwacu ruyobowe na FPR inkotanyi igifite agaciro cyangwa urabona iri mu marembera ya kuba igifite agaciro FPR ibona igifite agaciro ibona ko abantu kubacecekisha no kubaca mu bice ari byo bizatuma nyine bayoboka nuko bigenda no ubutegetsi bw'uyu munsi rwumva ko politike yabwo ari uko icamwe abantu ibice kandi yanabigezeho nta n'uwabica ku ruhande ariko Figaruba ntabwo bizakomeza bityo ntabwo abaturage nyuma y'imyaka 25 bamaze gucana mu maso si umunyapolitiki udakuvuga gutyo ntabwo bizakomeza gutyo bwanasimba hari imihindukire izabaho tutazi izabera ntago bizakomeza gutya ariko ukavuga uti ntago nzi igihe bizahagararira ariko ndabona yuko abantu bacanye ku maso wa mugani w'uwo munyapolitike uwo ni Padre Thomas hanyuma noneho ubwo wenda twizere yuko byaba mu gihe gito gishoboka nibyo twifuza kandi nibyo tunaharanira yuko byagerwaho mu gihe gito reka noneho mbaze Pamphile ibi bintu bya Kangondo ubushize twabisesenguyeho wenda waradukurikiye mu kiganiro cyacu na Gasanidasi na Miyeri Nkuriza noneho ndagira ngo nkibarize akabazo wowe Kangondo hari abanyahe ibi bintu ukubibona bimaze imyaka n'imyaka n'imyaka usanga bari abantu ukuzi Kigali usanga baracyafite imbaraga zo kugumiza guhangana n'ubutegetsi imbaraga zo kugumiza no guhangana na Kagame akoresha Denis Karera umuragire hari ahantu nkuko Gasanidasi yadutungiye agatoki urabona baracyafite izo mbaraga koko nkuko bagumiza kuvuga bati tuzabiharanira noneho ko babacemo ibice bibiri wowe iyo upimye ugapimisha ijisho ryawe ugapimisha ugatera icyumvirizo uko uza abanyarwanda babaye baracyafite izo mbaraga zo kugumiza koko guhangana bakoze cyane njyewe numva igihe cyose bagihumeka kandi bakaba nta n'andi mahitamo bafite imbaraga baracyazifite kuko niyo mpamvu n'induru twayumvishe fet barabanje barabaryamira ngira ngo ababikurikiye bazi neza ko agaciro byonyine imitungo yabo yahawe kari hasi y'agaciro ko ku isoko bisanzwe bavuga ngo umuntu
tuvuge shikama agiye kwigurishiriza bari bumwe miliyoni 50 leta irazira mu bari yombwe ati turaguha 25 aca bugufi arazemera sibyo amaze kuzemera bati ariko wa mugani uyu muntu reka tumufatirane ntakunda ati reka tukubakira inzu sibyo nayo iza itari no kuri ya standari bavuganye izi ifite n'agaciro ka miliyoni 10 bamwumvisha ko simbizi uko ingana ibyo twarabigumije tubidoma hagato tumidoma hagato yes ikiri hano kuri je mbona impamvu twabimenye byasakuje tukabimenya nuko babasunitse bakabageza ahandi Kagame yavuze ngo bakugeza mu nguni waba uri kujya uguhindukira nyine kuko nta handi hantu uri bujye rero izo ngufu zo zirahari kuko igihe batarapfa igihe bagihumeka igihe bagifite ababakomokaho ingufu zo kurwana uburenganzira bwabo baracyazifite ubwo rero mbona bazikoresha mu by'ukuri nuko numva batangiye kubabindikiranya bakwiye kumva sinzi niba bumva ibiganiro niba ari ubyumva bakwiye kumenya imbaraga itangazamakuru ryashyize cyangwa igitutu itangazamakuru ryashyize kuri buriya butegetsi kugira byibuze bwemere n'imishyikira none batangira kuvuga ngo ntimujye mu itangazamakuru ni hahandi bagiye kongera kubabindikiranya nkuko nari ntanze urugero rw'ukuntu babaha mbere na mbere babandikiranya babandikiranyije babaha agaciro kari hasi yako bakabona bigurishije rero nibatangira kubashyira mu nguni yo kubabwira ati ntuvugishe Semana ntuvugishe Gasana ntuvuge ibyo twavugiye aha bizagera ku rwego rwa nyuma mbega hari etapa abantu basimbutse ku buryo ikibazo noneho batazacyumva baba bindikiranye usange barabasunitse gusa kuko ariho bashingiye amaramuko yabo ariho bashingiye ubuzima bwabo nkeka ko ingufu zo kurwana na pana kurwana mu mitsi zo guharanira uburenganzira bwazo bwabo zo baracyazifite kuko zo nkeka ko zizakorwa kuko reka noneho mbaze Gasana Didasi iki kibazo ntago tugitindaho ni akabazo ka nyuma tukahita tukivaho urabona babaciyemo ibice bamwe babaha udustudio hariya nyine kwa Karera abandi barabyanga burundu bamwe ndetse bayoboka inkiko abandi baravuga bati no gupfa muzaze mutwicira ahangaha kandi bafite imiryango bafite abana bafite iki urabona Gasana Edasi urabona bya bindi by'ukunda kuvuga ati umuntu yirukana injangwe ikajya hariya hanyuma noneho yagera mu rukuta yabura aho yigira igasimbuka ikakurya inzara urabona niba ababyeyi bo badashobora gusimbuka nk'iyo njangwe ngo barye inzara urabona abana babo bakomokaho bazasimbuka bakarya inzara abo butegetsi bwa FPR inkotanyi aba bantu Kagame na Karera babimura mu byabo urabona bizashoboka cyangwa urabona ni ibintu efemere no kuvuga ni ibintu tuzagera aho ngaho bigaceceka neza neza burundu nkuko bya bindi by'ibigori bashyizeho za sosiyete zibagira bakabisakuza bageraho bakabarayobotse n'ibirayi nkuko batwaye ibishanga hariya bya Kibungo hariya za Rwamagana hariya za Kayonza n'ahandi hose ndetse no mu Mutara bukaba byaracecetse barayobotse urabona na hariya banye urabona bo bazarenga iby'abandi batashoboye kurenga nta urakoze cyane Semana nta cyo ndi burenze kubina kubitwa navuze ubushize niba batabishobora bano bantu bari mu myaka nyine yo turimo bashaka ngo he abana baza bikomeza kandi urabona ko nyine byabo birimo no kubananira kuko nibyo izo nama bagiyemo bakaba bategeka kutavuga na itangazo kuko na media bagomba kubyanga actually niba ariho nakwiye kujyayo kuko ntago none se singira ngo nakurikiye sinabizi neza none se muri ziriya manza zo kumvikana humvikana
Mkuri kumata njiko, abantu bumvikana ya abantu bangana. Donc niba semana nishize amafaranga y'umbi ay'umucumi y'amadorari ukandega mu rukiko none tuja kuvuga tuti Didasi Gasana na semana nguzo kujya mu kibibi cyo kwitaya mu nkiko reka twumvikana yange guha igihumbi ku kwezi. Donc tri partie zingana sinzi kuna nkuriza wafashe uka niba nkuriza unyumva ikintu bita ukuntu basobanura mu kinyarwanda ntuza afite mu Balkan nkuriza uranyumva nkuriza ntabwo anyumva afite ni ntuza ni n'amategeko agenga ukuntu imanza zigomba kugenda. Ntabwo rero mu mategeko ntabwo leta kuko abari abantu bararega leta ntabwo leta rero yumvika n'umuturage ko ntabwo bangana izo ngizo ziba bibaye urubanza adisitirative biba bintu byo kumvikana rero ntabwo biva mu mazi adisitirative izo ziba mu mazi ziri sivire ahago numva ndo icyo nashaka kubaza ngo nzibone byaba nka ntuza nka code de procedure civile mu gifaransa urumva imaze kuko hano bararegwa leta first of all ntibakwiye kuba bariya bantu bagiyeyo ako nyumva nyine urumva bakaze baremera bagiyeyo barabategeka bati nimuvuge n'itegeko zo kuri barabyemeza nabo bigiye bisimbize ariko ndakeka ko hari umuntu numvise umwe musore umwe numvise avuga ati ngiye ntwara imana wanjye kugira ngo umwana wanjye arebe ibyo naciyemo arebe uko umutego wacu wagiye arabimenye ndumva amenye amateka yacu uwo mwana yesu uragira ngo urimo uramwigisha iki tekereza wowe ugiye mu rubanza n'umwana wawe kugira ngo uyu mwana wawe abone ukuntu ugiye kurengana mesaje umwana ye uko abanyarwanda batumva nuko leta itumva mesaje uriya musore uriya mugabo arimubwira ati ndabwira ati umwana wanjye ndimo namwereka ukuntu ibintu birimo kumurera ino nzika azayikurana azavuga ati papa wanjye azi iki reka niyo mpamvu bano bana batazi muri 90 nyine bari bafite inzika nyine ibintu ababyeyi bakoreye muri 59 ni ibintu birimo kugaruka ahangaha urumva abanyeka rero ngiye kuba abana abadashaka gukora ubu ngubu abana babo bazabikomeza bakabikora ni wa mugari nyine nkunda guca nyine ko at certain point iyo ugitinya umuntu udafite icyo ari uzinga yagukorera ikintu utateganyaga bwana Semana urakoze cyane n'amasaha dukiranye kandi urakoze Gasana Dasi dusigaranye iminota mike cyane reka twambuke dufate ingingo ya gatatu hanyuma noneho dusa nkaho tugenda dusatira umusozo ingingo ya gatatu rero biracyari muri bya bindi by'imibereho myiza y'abaturage na politike nyine ibyo bintu nyine FPR inkotanyi uko kubeshya abantu biranagaragara ndetse no hirya no hino n'abavuga ngo bagomba kuyisimbura bashaka kuzayisimbura bavuga ko bayirwanya ibyo bikaba byaragaragaye mu byerekeranye na diskuru mbere na mbere yatanzwe na Charlotte Mukankusi ayivugira kuri radio itahuka avuga ati ku byerekeranye n'inyito y'ubwicanyi bwakorewe abahutu aravuga ati nta nshingano mfite zo kujya muri ONU gusaba yuko ibyakorewe abahutu byakwitwa genocide ati hubwo ndanahamagara n'abandi dufatanyije muri opposition kubireka kuko barimo kuta igihe barimo kudutesha igihe bagomba kureba gusa agatsiko kayoboye igihugu karangajwe imbere na Paul Kagame ibyo bintu byakuruye impaka nyinshi twanabisesenguye ariko ntago nari nzi ko byarangiriye aho ngaho ahubwo noneho byafashe indi ntera nyuma yaho hari diskuru nayo yavuzwe ijyana muri uwo murongo rwose ivugwa na Mutabazi nawe muri RNC nawe ayunga murya Charlotte avuga ati
ibyo ngibyo rega no gutigiye nta mbaraga za politike dufite zo kujya kubiharanira ibyo twarabisesenguye buri muntu atanga hahagaze nange mvuga aho mpagaze buri muntu avuga hahagaze ubure byafashe indi ntera hagati noneho muri opposition abanyapolitike bavuga yuko bashaka kujya kuvanaho FPR inkotanyi na Paul Kagame bacitsemo ibice hanyuma noneho uwitwa Chantal Mutega wahoze muri guverinoma ya Padiri Thomas Nahimana aza kuvamo yagiye mu mashyaka menshi wenda nitugirana n'amahirwe tuzanaganira wenda agira icyo tubwiraho yavuze yakoze imvugo ayinyuza kuri imirongo nkoranyambaga YouTube yiyama Charlotte avuga ati ibyo bintu uvuga nagahomera munwa kandi wabivuganye n'agasuzuguro ibyo rero ntago byahagarariye aho ngaho umuntu witwa Jean-Baptiste Nkuringoma yanditse inyandiko ayita politique minuragahini avuga ati igiye gusenya opposition aho bukera hanyuma noneho mu kuyandika yayinyuje muri mu kinyamakuru The Rwandan hanyuma noneho nawe yerekana aho ahagaze avuga ati mukankusi ni mu murekerega ntago mwigeze mwumva impamvu yavuze biriya bintu ati nta nubwo ari bwo ndabivuga mu magambo yanjye ntago ari byo byihutirwa mugani kujya gushaka iyo nyito ya genocide yakorewe ibyakorewe abahutu nawe ntago byahagarariye aho benshi ku mbuga nkoranyambaga baramwandikiye baranamwibutsa bati uzi yuko uri umuhutu ubwo babwira Jean-Baptiste Nkuringoma uzi yuko wakoranye na FPR inkotanyi ubwo bije muri bya bindi by'abasangirangendo gasana dasajya avuga ati yewe uburozi wariye ntago burakuvamo uracyabufite ni ibintu byakuriyanye rero birebire hanyuma noneho Chantal Mutega nawe arongera aramubwira ati yewe uracyari nawe muri FPR inkotanyi nta cyahindutse ati birababaje kuba na Institut Citoyen Ndashonga uvuga ko ubarizwamo muri ibyo biraro byanyu ati kuba udaharanira ibyo Citoyen Ndashonga yazize ati ntacyo bimaze yaruhiye ubusa reka noneho tujya kuri iyo ngingo rero twumve uko abantu bayitekezaho reka mpere kuri pamphile niwo reka twumve wowe niwa warabikurikiranye ubwo mbacire mu ncamake kugira ngo mutaza kuvuga ngo ntimwabyumvise ubona iyo opo Jenaherutse tuvugama abenshi muri mwe tuvugana none ndabona marushe ngasha mazirambitse inda yasubye indagu indamu yabaye indamu nyirinda bashaka ingemu mwerekeza uri wenyine Tonde Uritonde Uritonde Nerekeza wihure Uritonde Urangaye turarohama Uritonde Urangaye turarohama Uritonde Babandi wahaye amata bahaze bakoze inshuti b'ikiganiro uko byumvute kubera uburebure bwacyo bibaye ngombwa yuko tubagezaho igice cya mbere tukaba twaganire ku byerekeranye n'iyi mikwa rya Museveni Kaguta Yoweri Museveni MRNSS ni ukuvuga nyamunsi yo kwihanganirwa niko amasesengura yacu yagiye atwereka abenshi bahurijeho hanyuma noneho tuganira no ku kibazo
cyo gusiga iheru heru abantu bo muri Kangondo abo aho twita Banyahe noneho mu gice cya kabiri rero tuzakomereza aho twari ducumbikiye turebe noneho mu kiraro yuko ko byabaye ibindi bindi ikiraro kitari cyanakageza aho kigera noneho ko zahinduye imirishyo ko zataye injishi nibyo tuzagarukaho mu kiganiro gitaha reka uyu muhanzi Ben Rutabana no kumwibuka kuko amazi ye kinini yaratuvuyemo yarabuze uretse ko bamwe n'ubu sinzi niba bakemera yuko akiriho ariko njyewe nkuko nabivuze na ndamuherekeje mu buzima bwanjye ntago nzamwibagirwa kandi biragaragara yuko atakiturimo kereka ni hazaba ibitangaza katuzukira niko nabivuze none reka mureke abagezeho nyine ko mbona mperuka tuvugana byose ari munange ariko ibi bintu bikaba byabaye ibindi inda zasumbye indagu ibyo bintu ko numukirara ari byo birimo no muri zo mpuza amashyaka hirya no hino ko ari byo birimo biraducurira iki biradusurira iki aho ntago natwe bizaduhitana izo nda zasumbye indagu zikata tugeraho ingaruka tuzabigarukaho rero mu gice cya kabiri noneho tureba mu kiraro uko byifashe kambarikire Ben Rutabana abakiranure abahe iyo mpanuro kandi munamwibuke munamwibuke ni intwari kuri njyewe mu muzika mu guteza imbere ubwisanzure mu bitekerezo mu ndirimbo mu muco nyarwanda naho ngaho mubarira ubutwari bwe ntumbaze muri politike kuko yareri muri RNC kandi RNC iri mu bamugambani murakoze rero naho ubutaha mu kiganiro uko mbyumvumvumbute igice cya kabiri aho tuzaganira ku byerekeranye no mu kiraro umwuka umeze gute ese ko zitimyashi ninde uzatangira naho ubutaha Gena herutse tuvugama Abenshi muri mwe tuvugana None ndabona marushe Ngasha mazirambitse Inda yasumbye indagu Indamu yabaye indamu Nyirinda gwashaka indemu Umwerekeza uri wenyine tonde uritonde nerekeza wihare uritonde urakaye turaro hama uritonde urakaye turaro hama uritonde babandi wahaya mata bahaze Maze kukwima matwi baraturoha Babandu ateretse intango basinze Baravuga amabagani yo tuba ku nkombe Uritonde Uritonde Nerekeza wihute Uritonde Urakaye turaruhama Uritonde Simbura sinzi nibiri buhite nikanze mboni satana ureba ho tugana uritonde babandi wavanye ishyanga ku nkombe Barasibana basaba gusoma ku ntango Babandi wavanya haga mu nyanja Barajujura babaza ngo uri uritonde Uritonde Inema